Turabashoje mu izina rya Yesu, tubararikira kumva ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Turi ku munsi wa 31, turi mu cyumweru cyahariwe abacungamutungo, icyumweru cy'amasengesho, amasengesho yateguwe n'itorero rya Pentecote mu Rwanda, agamije kugira ngo tugire ububyutse ndetse Imana ituyobore mu byo dukora byose. Uyu munsi dufite ijambo ry'Imana turi busome, dufite umutwe w'amagambo cyangwa se topic ivuga ngo gucunga neza ibyo wabikijwe. Iyo tuvuze gucunga neza ibyo wabikijwe, iyo ikintu wakibikijwe ntabwo kiba ari cyawe, niyo mpamvu usaba kugicunga neza kugira ngo uwakikubikije naze uzakimuhe ari kizima cyangwa se cyabyaye inyungu. Turasoma ijambo ry'Imana turi busange mu itangiriro, ibice 39, umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5. Turasoma itangiriro, ibice 39, umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5. Haranditse ngo: Shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi ko Uwiteka yamuhaye ukuboko kwiza. Ku cyakoze cyose, Yozefu amugiriraho umugisha, aba ari we akorera ubwe. Amugira igisonga cy'urugo rwe, amubitsa ibyo atunze byose. Uhereye icyo gihe yamugiriza igisonga cy'urugo rwe, n'iki bintu bye byose, Uwiteka aha umugisha urugo rw'uwo munyegiputa ku bwa Yozefu. Imana ishimwe. Aya ni amagambo dusanze mu itangiriro. Inkuru za Yozefu twese turazizi, uburyo ki yagurishijwe, amaze kugurishwa ahinguka ku mutware wo muri Egiputa witwaga Potifari, aramwakira amugira umugaragu we. Ariko kuko ukuboko kwiza k'Uwiteka kwari kuri kumwe na Yozefu, byatumye amugiriraho umugisha, aramukunda, agira igikundiro cy'Imana kuri Potifari. Arangije ngo amubere igisonga cy'urugo rwe n'ibintu bye byose, kubera yuko ukuboko kw'Imana kwari kuri we. Byatumye Yozefu abasha kurinda ibyo Potifari yaramubikije byose, amubera umwizerwa, amubera umuntu mwiza. Ndetse Bibiliya itubwira ko uhereye igihe yatangiye kuba igisonga cy'ibintu byose bya Potifari cyangwa se cy'urugo rwa Potifari, ngo Uwiteka yahereye kwamuha umugisha, ngo uwo munyegiputa agira umugisha udasanzwe ku byo Yozefu akoze byose, kubera ko yari ari kumwe n'umuntu w'umunyamugisha. Uyu munsi turimo turaganira n'abantu batandukanye, ariko by'umwihariko abacungamutungo, abantu bose bafite ibyo babikijwe, abantu bacunga imitungo y'abandi, tubingingira kugira ngo babe abakiranutsi imbere y'Imana, kugira ngo ukuboko kwiza k'Uwiteka kubabeho, bityo ibyo bakoze byose bibe umugisha, babere umugisha ba sebuja, babere umugisha babagiriye icyizere cyo kubacungisha ibyabo. Dufite abantu batandukanye bagiye bagaragara mu bijyanye no gucunga iby'abandi. Dufite ibisonga byabaye ibisonga bibi, byabaye ibyitegererezo bibi by'ibisonga. Dusomye muri Matayo ibice 25, umurongo wa 24, hari ahantu hagaragara ukuntu habonetse igisonga kibi. Ni amagambo avuga ngo: n'uwahawe imwe araza aravuga ati, databuja, nari nzi ko uri umunyamwaga, kusarura aho utabibye, kuhunika ibyo utagosoye, ndatinya ndagenda, mpisha italanto yawe mu butaka, dore ngiyo ibyawe urabifite. Aha ngaha ni urugero rugaragaza igisonga kibi. Yahawe ibyo gucunga aho kugira ngo abibyaze umusaruro, ahubwo aragenda arabibika, bityo bituma sebuja amubona nk'umugaragu mubi. Hari naho tubona igisonga cyiza n'ubundi muri mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 25, umurongo wa 20, aho hagaragara igisonga cyiza. Haranditse ngo: uwahawe italanto 5 araza azana izindi 5. Ati, databuja, wansigiye italanto 5, dore nazigenzuyemo izindi 5, dore nazigenzuyemo izindi 5. Shebuja aramubwira ati, nuko mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse muri bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa shobuja. Aha naho bigaragaza igisonga cyiza, uwo babikije umutungo, uwo babikije italanto, akagenda akayibyaza indi, shebuja yaza akamuha ibyo yamubikije kandi akabimuhana,
yabonaga nibindi yabyungutsemo yashoboraga kubyunguka akabihisha cyangwa akabibika ariko yabaye umugaragu mwiza muri duke bituma sebuja mwegurira byinshi kandi icyo kintu cyamugiriye umumaro ni byiza rero kuba igisonga cyiza ni byiza kubika iby'abandi neza kuko niyi Imana ibirebye iteka ryose iguha umugisha kubyo wari urimo urakora by'umwihariko turabwira abacunga mutunga aho bari hose ababitsi by'abandi ababaye igisonga cy'abandi ibisonga by'abandi kugira ngo mugerageze gucunga ibyo mwahawe neza kugira ngo Imana izabashe kubegurira ibirusi byo mufite kandi izabashe kubuha ubwami bw'ijuru kuko nicyo gikuru kandi twese duharanira Imana rero ibahe umugisha mukomeze mugira amasengesho meza mukomeze mugira ibihe byiza umwuka w'Imana akomeze abagenderere muri byose murakoze.